tiens. Njewe ndaza no no kuko mufite indeshye mwese byora n'imisatsi ona badasa njewe nkurebera hari ngira ngo ngira ngo leo ndaje ndavuga ngo kudakubita imbwa byorera umusega ndavuga ngo reka nze muhuragure n'ikindi giye ntazongere kunca inyoma nuko nguko ngo rega nawe ukundana n'abantu basa nk'ingegera abantu babasagurite n'ibiye nawe umugabo wawe n'ingegera nese reba rurarusatsi nabonaga washinze umugabo wanjye n'ingegera sorry nabo nayo ntabwo twashaka kumukubita rwose nuko njewe nabonaga I want problems always. Oh no, candles are in chicken. I I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ikintu kiri bukorwe ariko oya bureka kimeze gute nyine kinsobanure kimeze havuyemo kurwana avuga ikindi kintu dukora turwane twakuyemo imiti kandi wajyaga kumukubita tutahereye basi ngo uzumurebe mu maso ngiye navuze ngo ninza muri barahita nyikanga kurekura hitamo kimwe turwane mu ngumi cyawo migire na na kimwe oya oya bureka bureka sherekana ndikane mukanye bo bazindegera zaje kwaga abagabo banyu nimba ari inzererezi ntago umugabo wanjye ari inzererezi ngahagarara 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 umuntu ajya gutera ivuka nyitandukanye I'm going to go to the house. Girlfriend and you're not going to give you shock. Oh, we said, I'm getting up again. I'm going to go to the house.
Miliyoni ifite asiranse muri Amerika. Uzi ko nshisho bimeza? Nibyo. Shaniyo nagurisha ibyo ntunze nago nayabura. Umva muko witwa nde? Miki. Nago nziye ubara nakunze. Nago nzi Amerika. Miliyoni nago nayibona. Unyari ko. It was at this moment that he knew. He fucked up. So what took it? So what happened? It's gonna be not good anyway. Zabre could jump with Zakureva now. Come on, no, I'm rich. Hey, Jesus Christ! Ninde? Yes.
Oya muze kundangura no kuri mangaze. Cyangwa ndabonetsikaranye byiri mu nzu zonye. Ntakuzi ko ari byo bintu bihaye bashaka ko bambura abantu inkweto zabo bakazikora. Sawa sawa. Ufite umugambo bwinshi. Cicek. Ngabonye muri kumuvugira. Sawa. Nari bindamubwira. Ndumeze bite? Bite mwadushinze mu murashaka iki? Inkweto zacu. Amafaranga yanjye ari he? I'm going to go to the house. Yabanyuzeho ngagatsikira kuri wowe nimba ari kuri uyu nguyu ngagatsikira no gutsikira
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un gahunda ro kwihanira nimba ikibazo kibaye ntago ari ku ibintu byo nyine yaratsikiye bigenda uko byagenze uyu mwana siko wambwiye niki naratsikiye cyangwa naratsikiye waratsikiye ndizi ngewe ha numvisemo ko habemo umwe ko yatsikiye kundi we bimeze bite uri muri telefone vamo nime ngumye yagenda bimeze bite nyi sobanura ikibazo kiko kimeze honorine yaje kundeba mu rugo arangira narambwira ngo aranabonye boyfriend wanjye yego Boyfriend wawe se ni kwikina sha. Reba no muhungu itoto yabaye boyfriend. Boyfriend wawe se ubundi ninde ko namuze. Ubu nsaje kunkubitira umugabo ubigenze bite. Byagenze bite. Ureka kubaza sobanura. Yego. Honorine yarambwiye ngo abonye boyfriend ariko wanjye ariko nchinyoma. Nanye ngiye mbona niwe. Ndavuga ngo kudakubita imbwa byorora umusega. Banagiye nchinye mbona. Ndamukubita maze ko warigiye kubita nde? Boyfriend wanjye. Ako kugashinze bya boyfriend wabiritse. None se konzi ko nakureze neza umuntu mukundana yagukosheje ni ngombwa ngo ukubite umusore mukundana namumena he ariko mwigize nshinze n'ukuri kw'Imana mwa wese ubaye nshinze ntabwo byakubera ka ngahangira ntabwo ndi ya enebere yawe y'umugabo mwirwa mukindagura saho se n'umugabo wanjye ntabwo ajya apagarara mureke ku Rwanda turebe ikibazo ko kimeze sibyo mureke ku Rwanda ikibazo ngo ubwo biragenda binyese murifuza ikimugabo mutubwira nti nsamushaka tubundi muza kwende umva ikibazo nge mfite nge ndashaka telefone yanjye ibindi by'uyu mwana ndajya kubikemura mu gikari njyewe ahubwo mumbwire nimba telefone muri buyime cyangwa mutayi ntabwo tuyigo papa miki kanjye mbabwira nge ndashaka inkweto zanjye zira nkweto zavuye Dubai ndashaka inkweto be nakubwira uko bwaje babashe Niko, weto bazira baziguze rugikubita bamaye ngo bari ku 1000 nka ceceka nka tera gato mu ryinyo. Warazigurishije? Eh cyane. Wewe wazigurishije? Nabatse amafaranga barayanyima. Baje hane shuri. None nimbo yabimye se bivuze ko uhita ufata ibintu abana ba wabatse ngo bahite ubigurisha. Nayabatse kugira ngo njye kuvuza umugabo wanjye nkoni bamukubise. Bamukubise. Yereke impofu. Haguzwe na gutyo Yesu yakubwiye ngo nabigize imyimikino. Zimwe nayo bisemike. Kuko mufate wowe nuko utaruhari Ibyo birumvikana ko habaye maje bwa mbere twabatse amafaranga Nigira mu rugo nenda gukubita Wa mukubiti hanga se ndabwo nenda gukubita Tureba kujya gufashe tugufashe Nge nda mutse mukubise na mumenye impyiko Bazi mumenye sa gutu Ntabwo ibyo nabikora Nabwo yakantu nabikubwiye Bazimenye se Umva icyo ndimo ndashaka munye muri ikibazo cya telefone uzibaza ndee ibyo uyu mwana byo ndabikemura barimo aransenyera urugo yamubise muri nyiramivumba ngo bita muri 50 hose munarangiritse marazo n'ibyimikino muri 40 ne hehe ari mu ruki hano mu hano mu kizi bake hano mu mpyiko ariko ari nanga ngabo ziva hari izo gira se wowe agira wa bwa kazi we wundi mugabo wanjye uramushaka uza amafaranga navuje umugabo mutsokire mu nzu hano mu gihe mutsokire mu nzu mutsokire mu nzu kaza kugendera nuko ubwo rero munye muri ikibazo ngegende turaguha telefone inkweto barabiranguye barabiranguye kize mwadutangiye mwadutangiye ishuro zingana nabatse amafaranga ngo muze telefone cy'abasoka hano wasanga bagiye kubira ndayiba hamwe aho gusa mpaguruke mpaguruke mbahereze ibyo mushaka ngende hita ngende oya muhaguruke papa abarera makuru ubaye kongana data wawe muye muhereze cyagaye ibintu byanyu munyaruke se vuba Icyo cyane uzakigisha ikinyamfura cyabutanza kibinishije. Barwanje ntabwo urabafa. Abatinda. Ntabwo tugende. Wino tugende. Batakwicira amahanga. Usoka na gusoka. Umwana wanjye yagiye. Ushobora kuza cyangwa gusigara ngo bakagusoka. Haguruka. Rugo rwanjye ntabwo ari urwo gupfakaza. Bamugenda mwisaza ku bantu bamwe itabi, bamwe urumogi, bamwe azamagira. Sinzagira uwo nongera. Ave wi. Pfakaza. Shari gutaha nzabamena ijisho ariko kari akana gafite umuntu cyoroshye ariko buretse buretse mpita buretse twumvika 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 nahangaha eee umva ibyo byanyu ninde umuntu ukomanga nk'uko bangiwe zashinze ziragarutse mugarutse gukora icyaha bite madamu makuru yawe Mugabo ari hehe
kumushakira icyo urinde. Tumubwire ngo ni inshuti ya kera imushaka. Kera? Yego. Bamba ukagira vuba vuba. Ngeze nawe. Ntabwo wageze udafunzeho. Abasarana ni wowe wowe. Umwe uri kwigira aribuze ko gushiramo. Banguka bangutsa. Kureba inyuma ndite mukomeza tugenda tujya yesu ubakatire burundu kabisa tujye muri 40 wange. Hey Jesus Christ of Nazareth. Je suis un peu plus de temps. Vous avez un peu plus de temps.